Okay. Right here on this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky. Nimubona bwa mbere nabonaga ari umusore utameze nk'abasore mbona muri iki gihe. Haga nabonaga ari umusore utuje. Burya iyo uri mukuru hari ntabwo ushobora gusoma mu mutima, ariko apparence nayo hari igihe ikwereka umuntu uwo ari we. Carmella nababwiye ko ari umwana wanjye kurenza kuba yaba umukaza. Arabizi iryo sezerano turabifitanye. Imbere y'umuryango inshuti mwambitse impeta muhamiriza ko ubikunda kandi byose tuzabicamo. Words that we have spoken, giving purpose to the hope that we have. Aho twamenyaniye ni naho twakundaniye, naho twabaniye, hari ibindi bintu yampaye nge ntari mfite yazanye mu buzima bwanjye. Ni by'agaciro kumitamo nk'umugabo wawe, kandi ndabigushimira. Best is yet to come.